Radio télévision chaque jour il y a un effet de mouvement qui vient de Washington DC on a monté trois quoi gatan tariki ya chumi ukuboza mwaka yombi bibiri na makumyabiri na rimwe tukaba tugiye kubagezaho ikiganiro twahaye inyito ingengo y'imari bibiri na makumyabiri na rimwe bibiri na makumyabiri na kabiri iteye ite twakwizera imibare ivugwamo iri mu ishusho yo kwigira muri kino kiganiro muri kumwe nanjye Joseph Ngarambe nkaba mbashuhuje muri kumwe kandi na mugenzi wanjye Bwana Sixbert Musanga Mfura nsabye gufata mikro niba ariho anyumva neza akabasuhuza ndakumva neza Joseph Ngarambe urahora komeye uriho mwifashe mutaho muri Finland turaho turakomeye mumbeho nyine gihe cy'imbeho cyaraje yego ndagira ngo none suhuze n'abatwumva nsuhuze abanyarwanda aho bari hose nsuhuze by'umwihariko abakunze gukurikira ibiganiro byacu naye ndagushimiye cyane muvandimwe Sixbert nkuko nabivuze mu kanya inyito ni ingengo y'imari 2021 2022 iteyite twakwizera imibare ivugwamo iri mu ishusho yo kwigira aha ngaha rero Sixbert ibintu biganiro dutangiye ni ukugira ngo tubashe kubwira abanyarwanda mu by'ukuri ibibareba kuko ingengo y'imari ni ikintu kireba cyane buri muturage ntabwo ari ikintu kigenewe gusa leta abantu bize amashuri menshi oya ni buri muturage kuko ireba buri muturage ubundi yagombye gukorwa itekereza umuturage urwego arimo urwo ari rwo rwose tugiye kureba rero twibaza tutese ingengo y'imari ni iki nagira ngo umbaze umbwire nk'umuturage mbese 6B nk'umuturage ugiye kugita umuturage aramutse akubaje ati ingengo y'imari ni iki n'icyo musubiza mu rurimi yumva turaza gukoresha amagambo yoroshye cyane muri kino muri no ntangiriro ku buryo mu minsi za gahoro gahoro tuzagenda wenda dushyiramo imibare myinshi nayo ariko iri itagoye kumva ku buryo nyine abantu batatangira bahurwa bavuga ngo ibi bintu birakomeye oya ingengo y'imari ni ikintu ubundi na leta igomba gutanga ku buryo umuturage usanzwe acyumva bihagije nagira ngo rero imbere na mbere Sixbert hari ibyo wifuza kumbaza wenda nk'uwishyize mwanya w'umuturage nibyo Joseph ndakubaza kubera ko nzi ko ibintu bifite mu bunararibonye wakoze ibiganiro byinshi cyane abantu bakunze ku kibazo cy'ubukungu hari ibintu wagiye uvuga mu myaka ya za 2003 niba nibuka neza usesengura imiterere y'ubukungu bw'u Rwanda noneho ibyo bintu ndetse uko wagiye ubivuga wabaye nk'umuhanuzi kubera ko aho wavugaga hari ingorane uko wazibonaga byagezeho kuko izo ngorane ziragaragara ndibuka ibyo wagiye uvuga kuri iriya cya cyerekezo cya 2020 icyo gihe wabivugaga imyaka myinshi cyane mbere noneho abantu bakavuga ati ariko se ubusesenguzi buriya wakwizera ute ko abashyizeho kiriya cyerekezo cya 2020 batabyize neza batazi aho bazakura ibihumbikisho bizatuma babigeraho uravuga uti reka dawe uti ibintu byinshi cyane bira ni ibintu bya uvugamo n'inzovu za nyamweru n'ibindi nk'ibyo nyine turabibona tubona ko zibashegeshe ndumva rero nk'iki kiganiro tugiye gukora koko ni byiza ko nkubaza kubera ko ibi bintu wakunze kubikurikira n'ubu urabikurikira ni ndakubaza ibibazo nyine numara kumva twahita dutangira ndahita ntangira nkubaze koko nk'umuntu wumva ko habaye ingengo y'imari umuntu atanazi iyo biva n'iyo bijya atazi niba ari na ngombwa ko ikorwa atazi niba gutanga indi uterekanye yarangiye uko byagenze nyine ugasanga hari ibintu by'ibyuho mu bisobanuro bitangwa na leta noneho ukavuga uti ni byiza ko nk'umuntu ubisesengura atabogamiye kuri leta yatubwira mu by'ukuri niba atadupfunyikira amazi niba rero witeguye nahita nkubaza ubu ngubu mbere yo kumbaza ariko nagira ngo tubanze twibuke abantu bamerewe nabi cyane mu Rwanda abantu bakunze gusesengura kwerekana kugaragaza ibibazo by'abaturage b'abanyamakuru Sixbert
tubavuge n'amazina ntabwo wose turi burundu barundu ngo tubishobore ariko nagira ngo twibuke cyane abanyamakuru bamerewe nabi aha ba cyuma Hassan Dieudonné nkaba Karasira Aimable nkaba uriya Toneste Singimana yego n'abayidamange na madame n'abayidamange nabo nabantu barebere abaturage na Dr Kayumba Dr Kayumba yego Christopher rwose abo bantu mu byukuri Sixberry kuno kuntu babikoreye kuno kuntu banagize gutya bakabafunga vuba vuba bikaba gahunda nyine yo gucecekesha abanyarwanda bakora uko bashobye kose ngo ibibazo by'abaturage babigaragaze nabyo byabyo birasubiza kimwe mu bibazo tutangiye twibaza tutese iriya mibare iyi mibare ivugwa mu inongengo y'imari harimo kuri kurimo kuko buriya kuriya kubafunga ari no kugira ngo badakomeza kuvuga yuko ibivugo na leta muri za gahunda zayo zose harimo gahunda y'ingengo y'imari ibyo bintu byose mu byukuri yuri mu Rwanda ntacyubona byunguye umuturage ibyo bamwitira ukabona ntabyo afite cyo kintu rero ndagira ngo rwose tunagiheraho nacyo wenda nshubije ikibazo muri ari kuraze kunsubizamo ku wenda ibyo ntabashe gusobanura neza mbisobanura wakongera ugafata ijambo rero nagira ngo rwose abantu tubazirikane cyane kuko icyo babafungi nukugira ngo nyine ibi byose ba ministre baza bakavuga bati ngengo y'imari iteye gutya imibare imeze itya hatazagira uvuga uti ibyo bintu muvuga nta kuri kurimo ariko rero turahababereye baragorwa n'ubusa ikindi tunagamije muri bino biganiro byacu muri kino kiganiro mu bizakurikiraho ni ugutoza abanyarwanda kumva bibareba harimo ibintu by'ubukungu binyuranye cyane cyane inongengo y'imari kuko ni ikintu gikomeye cyane abanyarwanda benshi barimo abanyamakuru cyangwa se n'abandi bashaka kujya barebera Rwanda bagomba kumvamo ibintu bimwe na bimwe tuzabibafashamo rero ntabapfira gushira abo hanze wenda nicyo tumaze kurusha abari imbere bashobora gufunga bakabacecekesha nubwo no hanze naho hari ibyo bakora by'ubugome ariko ntabwo buhari kandi nabariya bagomba kuvamo mwibohero nicyo tubereyeho tugomba kubafashamo wasubirana ijambo Sixberry kugira ngo mbaze ibibazo ni ikibazo gikomeye cyane kuko amajwi ashobora kubwira rubanda bati dore ibyo ubutegetsi budakora neza dore ibyo ubutegetsi bubeshya dore ibintu uko bimeze ari amajwi bakomeje kuyacecekesha hari abantu b'abanyamahanga naho zimvugana nabo muri iyi minsi noneho bavuga ngo ni nko mu mezi nk'atandatu ashize bavuga bati mu Rwanda biragaragara ko hari akantu kariho gahinduka ko bariho borohe mbese badohora bityo abantu ngo bakabashobora kuvuga ibintu uko bimeze mu gihugu bati twumvise ko hari abanyamakuru banyuze ibintu kuri za YouTube ku buryo nyine ibintu ahabaye akarengane ibyo leta iba yavuze bitari byo abantu barabivuga ariko narababwiye nti muri ibeshya cyane ntabwo bihari kuko icyo gihe Yvonne irya mugwizi damage yarakimara gufungwa nyuma yaho nyine biragaragara ko iyo gahunda yo kugira ngo bazimye ayo majwi yose ashobora kugira icyo abaza ku byo leta ikora amajwi yose ashobora kwerekana akarengane leta yakoreye abaturage nyine uburyo bwo kuyazimya usanga harimo imbaraga nyinshi cyane imbaraga nyinshi rero z'umurengera zakomeje kwigaragaza ku buryo rwose abantu twabonaga muri iki gihe bavugaga bati aha hari ibibazo abaturage baha bararengana abategetsi barenganije abaturage gutya ayo majwi yose barejimije ubukene bunuma mu baturage no kuba ku bukene bunuma mu baturage no kuvuga ko mu by'ukuri iby'imibare ivugwa na leta ko iyo mibare ari ivugwa gusa ariko ko mu ngiro mu bikorwa ko bitagaragara ku ireme ry'ibyo byose ntari hari baravuga bati ayo majwi ni ukuyazimya burundu ariko rero nanone ikibazo gihari uko ngiye nkibona ni ukwibeshya si ubwa mbere bibayeho ko ingoma z'igitugu zivuga ziti abatunenga cyangwa bavuga amakosa yakozwe tubacecekeje tubice tubafunge tubameneje si ubwa mbere bibaye ariko
iteka wica bamwe umenesha abandi ufunga abandi hakazamuka andi majwi kuko ibyo abantu bavuga uko ayo majwi agenda azamuka ni ukuvuga ko abantu bavuye muri cya gicuku bwa bwoba mbese butuma abantu badakoma noneho bakagira ubwo bakanguka bati tugomba kuvuga ibintu uko biteye iyo rero icyo gihe iyo ako kayaga kahushye kaba kahushye kaba kahagize ni ukuvuga uvuze uramucukikesha undarazamuka undazamuke ndahamya rwose nkomeje ko mu gihe gito cy'amezi nk'abiri ukwezi kumwe amezi abiri hazaba hazamutse andi majwi asobanura ibintu uko bimeze azibakirira cyuho bongere bayacecekeshe haza ndi ariko biranumvikana ko dufite n'inshingano yo gukora ibishoboka byose kugira ngo bampatse ibihugu batunze iriya leta ni ukuvuga nibo bayiha mu by'ukuri nka serumu nk'uko tuza kubibona yenda muri ingengo y'imari nibo bayitunze nibo bahari amafaranga yose baba babazi n'ibindi turaza kugira icyo tubivugaho ni ngombwa ko banamenyeshwa n'ibyo bibazo uko biteye bityo bakanashyira n'igitutu kuri iyo leta kugira ngo idohorere abatavuga rumwe nayo hari abo banyamakuru hari n'abanyapolitiki hari abanyapolitiki baherutse gusakuma rwose barajyana bari mu ishyaka rya Madame Victoire Ingabire Darufa Umurinzi ngo hari igitabo basomye hari n'ikibazo cya Bwana Paul Rusesabagina kigikomeza ni ngombwa ko abantu bakora ibishoboka byose kugira ngo icyo gitutu gikomeze kugeza igihe iriya ngoma izavira kwizima ni twakwibagirwa n'abarafinda bafunze bamuhoye ubusa bakanamujyana gutera ibiti bimwangiza kuko nawe yavugaga ibintu cyane uko biri baramwangije ahubwo biriya bakoze byo kumwangiza uribuka ko avamo yaravuze ati dutegereje na Karasira hano kubera ko icyo gihe Karasira yavuga ibitagenda kandi kwa muganga abantu b'abaganga mu by'ukuri ugasanga nabo bari mu bintu bya politiki bavuga bati nawe turamutegereje azaza muri iyi minsi kuko bwarakeye Karasira arafatwa kandi mu minsi ishize numvise ko batangiye kujya bamujyana hariya nigeze kumva ko yari yanze ko bamutera imiti ariko mu by'ukuri bamushyize nawe bagamije kumwangiza birumvikana kandi uribuka uburyo bagomba kumutera iyo miti uribuka ko barafinda banagize gutyo bakavuga bati ntihakagire n'umunyamakuru umuvugisha kubera yuko yego ngo kubera yuko nyine ngo arwaye ngo kujya kumuvugisha nyine ni nko gushinyagurira umuntu urwaye kandi ikigaragara nuko abanyamakuru barabyubahirije kubera ko namabwiriza nyine yari yavuye muri leta bati nuko bimeze ujya kumuvugisha araba ari umuntu uriho utoteza umuntu w'umurwaye yego ku buryo nyine ni ikintu gikomeye cyane ni ikintu gikomeye urabona ko nta mayeri mabi nta butindi badakoresha kugira ngo bacecekeshe abanyarwanda boye kuvuga mu by'ukuri hari ikibazo rero ubwo wenda bimwe twatangiye twibaza tuti si imibare ni ukuri igisubizo kirigaragaza kuko haramutse harimo ukuri ntabwo bagira ubwoba yuko abanyarwanda bavuga kuri gahunda nyine ya leta za leta kuko ntangire wenda nagira ngo mbere yuko tujya ku ireme ry'iriya mibare itangazwa na leta nagira ngo mu by'ukuri twongere twibukiranye mbese twibutse abatwumva ingengo y'imari ni iki kuki buri mwaka igomba kubaho kuki mu Rwanda isigaye itangira tuvuge nk'ubu ngo iherutse bavuga ko ari 2021 2022 ni ukuvuga igice cy'umwaka itangira mu cyakabiri cy'umwaka ikageza mu cyakabiri cy'undi mwaka ukurikiyeho kubera iki biteye gutyo nagira ngo duhera aho ngaho urakoze reka rwose mpere kubivuga mu magambo yoroheje ingengo y'imari y'igihugu ni gahunda mu by'ukuri ni igenamigambi ry'umwaka umwe ni gahunda imara igihe cy'umwaka amezi 12 igahera nk'uko yavuze mu kanya ku itariki ya mbere Nyakanga za buri mwaka ikagera ku itariki ya 30 Kamena z'umwaka ukurikiraho ntanze urugero rero nk'ingengo y'imari iturimo y'umwaka w'ibihumbi 2021-2022 yatangiye ku itariki ya mbere z'ukwa karindwi Nyakanga itariki ya mbere Nyakanga uno mwaka wa 2021 ikazarangira ku itariki ya 30 Kamena z'umwaka utaha
w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri. Nukuba ko mbese tugeze mu cyakabiri cyawo cyayo. Yego rwose tugeze mu cyakabiri cyayo nukuba ko imaze hafi amezi atandatu. Yego. Imaze hafi amezi atandatu itangiye. Wambaje uti ese kuki iri ku myaka ibiri. Yagiye ku myaka ibiri urwanda kuva urwanda rwajya muri uriya muryango w'ibihugu bigize Afrika y'Iburasirazuba East African Community kubera yuko muri ibyo bihugu nyine niko ingengo z'imari zabo zimeze naho ubundi mbere yaho ingengo y'imari yakurikiraga kalendari isanzwe y'umwaka nukuba ko yatangira kubunana nyine ku itariki ya mbere z'ukwa mbere ikarangirana n'itariki ya 31 z'ukwa 12 niko byari bimeze mbere y'uko Rwanda rujya rero muri uriya muryango w'ibihugu byo mu Burasirazuba East African Community handuva ngushubije muri iyo ngengo y'imari muri iyo gahunda ya leta watangiye uvuga uti kuva muri za 2023 uti wavuga kuri kuri ya vision ya 2020 kirya kirekezo cy'a 2020 kibeshya kitazagera ku ntego zacyo zo kugungahaza urwanda n'umunyarwanda ingengo y'imari ipfaniki n'ikerekezo nk'icyo gicyo cy'a 2020 nagira ngo nayo ntangire mbisobanura ingengo y'imari ubundi nk'uko navuze ko ari gahunda imari igihe cy'umwaka umwe gusa akandi kandi nakongera nuko inyura mu itorwa n'inteko ishinga amategeko kugira ngo nyine ibitegeko kuko imaze gutorwa iba itegeko nukuvuga yuko ubundi leta itagombye kunyuranya n'ibyemejwe muri iryo tegeko nyine muri iyo ngengo y'imari nka kuri ya ministeri yaje akayisoma igatorwa niko igomba gukurikizwa iyo habaye nk'ikintu gihinduka kuko bijya bibaho bavuga yuko habayeho ivugura ry'ingengo y'imari ingengo y'imari iyo gahunda imara umwaka iyo habaye ivugura ry'ingengo y'imari naryo riratorwa rikaba itegeko iryo vugura rwose nabyo riratorwa rikaba itegeko wibaze rero kuba nyine abantu baba bafite ibintu bapfundikanije by'imibare nyine nkuko tuza kubireba bagapfundikanya imibare idafite ireme bakabijyana mu nteko ishinga amategeko bigatorwa bikaba itegeko kandi bazi ko nyine bapfunyikiye abantu amazi ndumva bakomereza aho rugeze ni nako byanagenze urebye igihe gitoya babahaye cyo kugira ngo banayisome rwose biba byigaragaza mu by'ukuri bakikora nyine ikinamico iryo kinamico impamvu wanarikora wenda ntiberure ngo babikore uko babonye nabyo tuzabiganira kuko ayo mahanga atanga imfashanyo abareba hari icyo babasaba nyine cyo kugira ngo habe umucyo muri uko gukora ingengo y'imari ingengo y'imari yari ifite ikipfana cya hafi cyane na ziriya za vision 2020 cyangwa izindi baje gukora nyuma z'igihe kirekire nka bavuga ibihumbi 2050 ni ukuvuga yuko ingengo y'imari igahunda y'ingengo y'imari ibigamije gushyira mu bikorwa gahunda zo mu gihe kirekire nk'iyo vision ya 2020 cyangwa icyerekezo cya 2020 burya buri mwaka hakorwaga ingengo y'imari igamije gushyira mu bikorwa iyo gahunda buri mwaka niba ari reference gusa rero hagatangwaho habamo na za gahunda z'igihe kiciriritse aha bavuga nk'izakunze kuba nk'iyitwaga gahunda mbaturabukungu bitaga mu Cyongereza mu magambo ahinnye EDPRS 1 yari 2008-2012 yari gahunda iciriritse y'igihe nyine giciriritse no kuvuga urumva ko ari imyaka ine iyo gahunda yarabaye ariko nayo igaragiwe n'iyo ngengo y'imari nayo ubwayo gahunda y'igihe giciriritse kabigaragiye gahunda y'igihe kirekire ariyo vision 2020 habayeho na EDPRS ya kabiri ndumva ari 2014-2018 nayo yari igaragiye no gahunda ino ngengo y'imari rero yeje ubundi ya 2021-2022 igaragiye gahunda ya leta ibita NST1 y'imyaka irindwi yego nagira ngo yenda nsobanurire ijambo EDPRS 1 ni Economic Development and Poverty Reduction Strategy
no kuba mbese ni gahunda y'iterambere no na gahunda y'iterambere n'ingamba zo kugabanya ubukene yego hari ba yaka ya mbere 2008 2012 noneho iyi ngi navuze ko igaragiye kiriya kitwa NST1 ni nokuvuga ko ari gahunda ya leta y'imyaka 7 iriya nyine yatangiranye na 2017 nyine muri ari amatora ya president nyine agashyiraho guverinoma ingirango aho ngaho ndumvikanye ingengo y'imari irangwa n'iki yo gahunda irangwa n'iki n'itegeko ikindi cyo igitangirira nyine twakivuze ubundi bisobanura ko mu ngengo y'imari y'igihugu muri iyo ngengo y'imari nyine leta yerekana uko izo gahunda zayo za buri nyine za ihorana gahunda zayo ihorana turabireba mu kanya ukuntu izashaka amafaranga ikayakusanya noneho ikabasha gushyira mu bikorwa izo gahunda zinyuranye zayo nizihe ni nko guhemba abakozi nyine bakorera leta babundi na abakozi bakorera abaturage ibyo babyita budget cyangwa ingengo y'imari isanzwe budget ordinaire hakabamo n'ingengo y'imari yindi igenewe iterambere nuvuga ko ijya mu bikorwa by'iterambere nka ziya za infrastructure cyangwa se ikajya mu ishoro y'imari ya leta kuko leta ishora imari nayo mu bigo binyuranye bishobora no kuyungukira byose inyungu birumvikana ziva muri ibyo byose biba zigamije inyungu y'umuturage mbere na mbere bisobanuye yuko muri ibyo byose gahunda ya leta muri ibyo byose leta ikora igomba gutekereza umuturage ikagisha inama umuturage uko ubundi umuturage agomba no kugira uruhare muri ubwo gukora iyo ngengo y'imari tuzagenda tubibona buhoro buhoro bihere rwose mu nzego zo hafi ziriya bita ba sinzi uko basiga banazita ubu ngubu za imidugudu n'ibindi nk'ibyo ngibyo bikagera mu karere bikazamuka bikagera mu nzego zo nabonye nazanyumva kumi bazigize urwego yego yego bisigaye biheraho rwose hasi cyane bigahera hasi abaturage nyine bakagira uruhare kuko aravuga bati kuko abaturage aravuga bati dukeneye nk'amazi tuvuge dukeneye umuriro dukeneye amazi dukeneye ivuriro tujya kwivuza dukoze ibirometero 20 bityo rero bakareba ukuntu bashobora kuzabashyira ayo mazi hafi bashobora kuzabashyira nk'iryo vuri hasi hafi nako noneho ubwo bikajya mu ngengo y'imari izanyura muri minisiteri kigufi ingengo y'imari mbese y'igihe kigufi yego bya bindi iriya bavuze ngo NST1 no kuvuga mbese ngo ni National Strategy for Transformation ni nk'intego mbese ni nk'ingamba Kagame yemeje ko ngo guverinoma nyine muri imyaka 7 ni nk'ingamba ngo zizagerwaho intego nawe yakoze gahunda nyine nayo igomba gushyirwa mu bikorwa gahunda nyine yo guteza imbere u Rwanda n'abanyarwanda muri 2017 izarangira muri 2024 nk'uko hari indi yari yabanje iyo ushobora kuyireba yasomwe nyine na minisitiri w'intebe w'icyo gihe yabanjiye muri 2010 kugeza 2017 yari minisitiri ya Damian waherutse gufungura ya ni Habumuremyi ubanza Habumuremyi Pierre Damien burya ni watangiranye n'iriya 2010 ku myaka 7 ibyo yagezeho nawe uko byamugendekeye nyine bimeze kimwe mu by'ukuri bimeze kimwe yego hari ukuntu rero baravuga bati amafaranga dukeneye muri uyu mwaka nayangaye azava ahangaha amenshi akomoka mu misoro n'amahoro urumva ko ari abaturage baba banyine biva mu baturage mu bigo by'abaturage mu bintu byose by'abaturage akava mu misoro n'amahoro amenshi niho ava andi asigaye noneho akava mu bintu by'umutungo bwite wa leta cyangwa se mu bindi bikorwa bizana amafaranga bidafite aho bihuriye n'imisoro n'amahoro nka kuriya tuvuge ujya gushaka pasiporo bakayiguha ku mafaranga nahenze cyane
nkari amafaranga ava muri za mande hirya no hino ibintu nk'ibyo ngibyo cyangwa se n'amafaranga ngubu ashyizega atari makeya hafi miliyoni nduva ari hafi miliyoni 180 z'ama na ko miliyari 180 na miliyoni 180 z'amadolari ava muri ya bintu bya peacekeeping byo kugihereza abasirikare kujya kujya ngo kuzana kuzijya kushyigikira umutekano mu bindi bihugu ariya nayo na amafaranga asigaye azari akajya muri mu ngengo y'imari ya leta duva ngaho ni n'amafaranga za aza mu madovize mu mafaranga ya akomere ya munyamahanga ari yarafasha cyane atuma yende byo tuzabigeraho twerekana bya bintu by'ubuhahirane umwe urumunza ni ubuhahirane yemunza ni ubuhahirane yego ari ya tujya no kureba naya mafaranga twese twoherereza abantu inshuti abavandimwe n'abandi bose nazaza muri umunza ni azaza mu cyo bita balance de paiement yo ngayo ariko yo balance de paiement haba ari mu umunza ni ubuhahirane azo za transfer cyangwa remittances nazo tuzazireba buriya nyine kugira ngo abantu twumve ko bahishiwe tuzabibabwira mu magambo rwose yumvikana yoroshye kumva bumve ko umuturage aho ari hose yaba imbere mu gihugu yaba inyuma y'igihugu agifasha kubaho cyangwa se ubanza hari akantu kancitse bari bavuze ngo hari ingengo y'imari igice cya miliyoni ingengo y'imari isanzwe hakaba iyo guteza mbese iyiterambere yego igice cya gatatu ntabwo nizebyiri nizebyiri ingengo y'imari isanzwe mu byukuri umuntu ya ayifashe mu buryo bwa rusange yavuga ko igizwe hanini n'imishahara imishahara y'abakozi ba leta n'ibigo bya leta kimwe n'ibikoresho bigenewe ibyiciro binyuranye muri leta hanavuga uburezi ubuvuzi umutekano ubuhinzi n'ibindi byiciro nyine bigize nyine inzego za leta iyo ngengo y'imari isanzwe rero igizwe ahanini cyane n'imishahara n'ibikoresho nyine abakozi ba leta bakeneye muri izo nzego zinyuranye uburezi ubuvuzi ubuhinzi umutekano n'ibindi byiciro hakabaho rero igice cya kabiri cy'ingengo y'imari y'iterambere iyo navuze ko ibiri mu ishoramari rya leta mu guhanga gusana cyangwa kubungabunga ibikorwa remezo cyangwa se ibyo kwishyura imyenda leta ibirimo bijya mu kihe gicubwo ngo ibyo kwishyura imyenda leta ibereyemo amahanga cyangwa ibiremo abaturage mbese imyenda yo ibiremo abaturage bijya hehe ibyo byo kwishyura imyenda nabyo ni umuntu yabifata ko ari isanzwe imbyo ko nta kiba iba yarashoye tuvuge dutanze urugero rw'ahantu leta yashoye muri ya bikorwa ni nkunze kwita inzovu za Nyamweru nka Kigali Convention Center cyangwa se ziriya za Kigali Arena na biriya bya Bugesera burya yashoyemo amafaranga menshi kabe n'ubwo kiriya kibuga kitararangira biriya bikorwa n'ita z'inzovu za Nyamweru cyangwa za Elephant Brand cyangwa za White Elephant iba yarabishoyemo ariko muri uko kubishoramo ikaba igomba kugena buri mwaka amafaranga igomba kwishyura nyine ku myenda yageze igihe cyo gutangira kwishyura nibyo bita service de la dette mu byukuri nayo bijya mu ngengo y'imari isanzwe service de la dette ni ukuvuga amafaranga nyine ba agamije nyine kwishyura iyo myenda yego urakoze cyane ndagira ngo noneho dutere intambwe tugana mu mibare umaze kudusobanura nyine imiterere y'ingengo y'imari noneho hari nk'iyi iri ikurikizwa ubu ngubu yatangiye 2021 mbese mu itariki ya mbere kwa karindwi 2021 ikazageza itariki ya nyuma y'ukwezi kwa gatandatu 2022 yego reka ndebe ukuntu nashyiraho audio nako ni video ya y'ikinyamakuru cya leta nyine RBA iriya televiziyo y'igihugu
yashyizeho igihe nyine ngengo y'imari yamurikirwaga inteko ishinga amategeko icyo gihe rero ministre nyine yaravuze baramubaza bamubaza nyine iby'iyo ngengo y'imari arabisobanura reka mbese tubanze tubishyireho noneho ubone kumbaza ibyo ukeneye Minisitiri w'imari n'igenamigambi Dr. Uzziel Ndagijimana kuri uyu wa kabiri nibwo yagejeje ku nteko ishinga amategeko imitwe yombi umushinga w'ingengo y'imari ya leta y'umwaka utaha wa 2021-2022 irangana na miliyari 3,807 z'amafaranga y'u Rwanda ni ukuvuga inyongera ya miliyari 342 angana n'9.8% ugereranyije na miliyari 3,664 ari mu ngengo y'imari ivuguruye y'uyu mwaka wa 2020-2021 37% y'ingengo y'imari ni amafaranga akomoka imbere mu gihugu na 16% akaba inkunga z'amahanga mu gihe inguzanyo z'amahanga zizagera kuri 17% by'ingengo y'imari yose ibyo bivuze ko muri rusange amafaranga ava imbere mu gihugu wongeyeho inguzanyo z'amahanga igihugu kizishyura afite uruhare rungana na 84% mu ngengo y'imari y'umwaka wa 2021-2022 ikimenyetso gikomeye gishimangira intambwe igihugu kimaze gutera mu kwihaza mu ngengo y'imari aho kurambiriza ku nkunga z'amahanga Minisitiri w'imari n'igenamigambi Dr. Uzziel Ndagijimana avuga ko ingengo y'imari y'umwaka utaha yateguwe hashingiwe kuri gahunda y'igihugu yo kwihutisha iterambere NST1 ndetse n'icyerekezo 2050. Gahunda y'ibikorwa biteganyijwe mu ngengo y'imari y'umwaka utaha zaturanyijwe hashingiwe ku buryo zifasha kugera ku ntego z'iterambere twihaye nk'uko bikubiye muri gahunda ya guverinoma y'imyaka 7 yo kwihutisha iterambere ndetse no guhangana n'ingaruka z'icyorezo cya COVID-19. Habayeho ibiganiro hagati ya Minisiteri y'Imari n'Igenamigambi n'inzego zose za Leta ku igenamigambi no ku ngengo y'imari y'umwaka utaha kugira ngo humvikanwe ku bikorwa n'imishinga bizitabwaho mu mwaka utaha ndetse no mu gihe giciriritse. Ku bijyanye n'uburyo amafaranga azakoreshwa mu ngengo y'imari y'umwaka wa 2021-2022 miliyari 2,416 angana na 63.4% by'ingengo y'imari yose azakoreshwa mu ngengo y'imari isanzwe naho miliyari 1,577 zingana na 36.6% akoreshwe mu bindi birimo imishinga y'iterambere no mu ishoramari rya leta Ingengo y'imari itangajwe nyuma y'aho umwaka ushize wa 2020 ubukungu bw'u Rwanda busubiye inyuma ku gipimo cya 3.4% munsi ya 0 kubera ingamba zo guhangana n'icyorezo cya COVID-19. Icyakora Minisiteri y'Imari n'Igenamigambi ivuga ko mu myaka 2 iri imbere ubukungu buzasubira ku muvuduko bwahozeho mbere y'iki cyorezo aho ku ikubitiro biteganyijwe ko uyu mwaka wa 2021 uzarangira ubukungu bw'u Rwanda buzamutse ku gipimo cya 5.1% muri 2022 buzamukeho 7% naho muri 2023 na 2024 bugere kuri 7.8%. Urwego rw'ubuhinzi ruteganyijwe kwiyongera ku gipimo cya 5.7%, urw'inganda 7.9%, urwa serivisi 3.9%, amahoteli na resitora 4%, ubucuruzi n'ubwikorezi 3%, naho ubwubatsi 11.6%. Minisitiri w'imari n'igenamigambi Dr. Uzziel Ndagijimana avuga ko Leta ikomeje gukora ibishoboka byose ngo hatagira igikoma mu nkokora gahunda yo kuzahura ubukungu. Amafaranga menshi azakoreshwa mu bikorwa biteganyijwe mu kuzahura ubukungu harimo no kwagura ikigega nzahura bukungu gifasha urwego rw'abikorera bagizwe ingaruka mu buryo bwihariye n'icyorezo cya COVID-19 hazitagwa kandi kuri gahunda yo gukomeza gukingira icyorezo cya COVID-19 naho ku nzitizi zituruka hanze ubukungu bwacu bushobora kubangamirwa n'igabanuka ry'ibiciro ku isoko mpuzamahanga bitewe n'ingaruka za COVID-19 ku bukungu bw'isi cyane cyane ku bukungu bw'ibihugu byateye imbere n'ibihugu byihuta mu iterambere aho twohereza ibicuruzwa guverinoma izakomeza gukurikirana hafi bene izi mpinduka kugira ngo hafatwe ingamba zikwiye ku gihe Ingaruka z'icyorezo ku bucuruzi ndetse n'igabanuka ry'ibiciro by'ibicuruzwa u Rwanda rwohereza mu mahanga biri mu bishobora kuzagira ingaruka mbi ku bukungu kimwe n'ingaruka z'icyorezo cya COVID-19 ku rwego rw'ubukerarugendo n'ubwikorezi bwo mu kirere zishobora kuzamara igihe kirekire
Hari kandi ishoramari riturutse hanze rizaba rike kubera ingaruka z'icyorezo hirya no hino ku isi. Ibyo byose bikaba bishobora kugabanya amafaranga yinjira mu isanduku ya leta. Divin Uwayo, Televiziyo Rwanda. Sixbe ngira ngo ahangaho wumvise nyine uko bateganya ibyo bateganya gukora muri iyi gahunda. Wumvise hari aho bavuga nyine aho amafaranga azava, niho tugiye no kureba uko mu kanya twavuze gusa imisoro ariko wabanza ugatunganya ibyo turiho tureba ugakuraho biriya bindi tugakomeza. Ibiki? Hari ibiriho bigaragara bijyamo amafoto yacu ari mu nguni hirya. Yego. Okay. Bitunganye neza usubire kuri programu twariho. Okay. Ubwo ni ntuza ni nazirimbuza amafaranga y'u Rwanda 8% ugeranyije na miliyari 363,421,261. 37 Ndetse gatoya. Yego. Aha ngaha noneho urabibona neza? Ndabibona neza. Hariya ni audio ya YouTube nako ni video ya YouTube yari irangiye noneho haza mutundi tumenye iyo yarangiye. Turiyeza nagira ngo dukomeze ikiganiro. Uranyumva neza? Ndakumva neza dukomeze. Urareba nyine mu mashusho batanze muri kuriya kumurika ingengo y'imari kwa ministre y'amashusho bayatanze urabona arerekana ari amafaranga ateganywa kuzakoreshwa muri uno mwaka nyine igicubundi cyagombye kuba kimaze gukoreshwa kuko tumaze hafi amezi atandatu iyo ngingo y'imari itangiye ikazaba izarangira ku itariki ya 30 z'ukwa gatandatu uriya mwaka tugiye gutangira. Ingengo y'imari rero yose hamwe amafaranga azakoreshwa ateganyijwe kuzakoreshwa ateganyijwe ni uko mvuga kuko ingengo y'imari ni ikintu bita prévision guteganya kuko nkuko wumvise uriya mu ministre avuga ushobora guteganya hakaza ibintu by'inzitizi nazo yatangiye kuzivuga inzitizi zishoboka ni covid yavuze ni no kugwa kw'ibiciro mpuzamahanga ku bintu bohereza amahanga. Gusa rero hari n'izindi nzitizi zigeza zijya zizana nako zizanwa n'ubutegetsi bubi aha twavuga nka kuriya gufunga imipaka ndagira ngo kuko ni ibintu bigira ingaruka zikomeye cyane. Ubundi nari kuza kukikubaza none ubwo ukigezeho wakomeza kuko mu nzitizi zikomeye hari ukugira ngo igihugu cyifungirane cyishyire mu kato ubwacyo ni inzitizi zikomeye cyane. Nagira ngo ukomereze aho ngaho. Ntabwo ministre yavuze turaza kuzimuvugira nyine abazivugaga nyine barabafunze reka reka nyine tubwire abanyarwanda izo nzitizi zikomeye cyane bishyizemo zishobora kuba zinakomeye kurusha ibyo bindi. Bo duhereye kuri budget nyine tubisobanura ku buryo bwa technique gatoya dukoresheje nyine nka ino shusho. Ino shusho irabigaragaza neza urabona ko 2021-2022 amafaranga ateganyije gukoresha ari miliyari 387,807. Ni umubare nyine muremure cyane ukaba yiyongereyeho hafi 10%, ni ukuvuga ko hariya 9 n'ibice 8% ugereranyije na bije y'umwaka ushize wa 2020-2021 hariya nyine muri bije ivuguruye ngo ari miliyari 384,648 bakavuga ngo yariyongereye ugereranyije n'ishize. Amafaranga rero akazava he nk'uko nyine twatangiye tubivuga amafaranga menshi ava mu misoro bayita amafaranga y'imbere mu gihugu nariya bavuga yakomoka imbere mu gihugu ari yakomoka imbere mu gihugu abagizwe n'imisoro na bya imisoro n'amahoro n'aya mafaranga yandi navuze ava hirya no hino biturutse ku bikorwa bya leta ku bikorwa by'ibigo byayo no ku bikorwa by'abaturage no ku bikorwa byayo na buriya bya peacekeeping navuze biri muri aya ngaya avuga ngo akomoka imbere mu gihugu
bavuga ko zagira 67% akomoka imbere mu gihugu hakavamo n'inguzanyo z'imbere mu gihugu kuko leta igikora ibintu bya bond biriya bintu bya by'impapuro zimpesha mwenda cyangwa impapuro z'agaciro noneho ibigo binibi cyangwa n'abantu ku giti cyabo bakaba baguriza impapuro mpesha mwenda ubasigaye n'impapuro mpesha mwenda y'igihe kirekire noneho leta ikazabungukira biriya bintu bya bond nabyo tuzagenda tubiganiraho wenda kugira ngo tubyumvishe abaturage ariko ziya mpapuro mpesha mwenda ari buryo mu by'ukuri n'umwenda w'imbere y'igihugu w'imbere mu gihugu leta ibifasha ni ibyo byose biri muri ariya 67% yino ngengo y'imari nyine rusange ya mbumbe ya miliyari 387 andi rero azava hanze ari inguzanyo ikomoka hanze ari n'imfashanyo ikomoka hanze inguzanyo z'amahanga nyine zikomoka hanze urabona ko bavuga ngo ni 17% mu gihe inkunga z'amahanga ngo ari 16%. Sinzi niba hari icyo wabazaho kuri runo rwego tugezeho. Ya ibyo nabaza nabibaza cyane cyane nashobora guhera naho ngaho wari ugeze ariko mbere y'uko mpagera hari ya nyine y'amafaranga akomoka imbere mu gihugu. Ni ukuvuga mu by'ukuri ko yasobanuye niho umuntu yanashyira na biriya bya za mande menshi cyane polisi y'abantu muri iki gihe. Biriya bimura bahindura za kamera bagashyiraho imivuduko yego yego bagata abantu mu cyuho kugira ngo nuko bace amafaranga ni mwene nk'ibyo ngibyo ni bene ibyo ngibyo aho rero ikibazo mbona gikomeye igihe amenshi ni imisoro n'amahoro ariko harimo ayo mafaranga yandi leta ikura muri za mande ikura mu bintu byo mu nkiko ibinyuranye biriya bita ngo igarama rya leta ikura muri mu kugurisha amapasiporo kugurisha amaviza n'ibintu nk'ibyo ngibyo nibyo kuko na pasiporo nayo baravuguruye basigaye batanga imyaka 10 bityo bigatuma nyine abantu bongera kujya kugura izindi pasiporo nyine amafaranga akaza ariko nanone iyo urebye ukuntu yinjije ko ahubwo imyaka 10 izashira batarahindura ngo bavuge ngo byahindutse nabyo kore amabandi ku mugani w'abandi nyine nabyo ni ikibazo gikomeye kuko iyo babaze gutyo nukuvuga mu myaka none iri imbere aho ngaho basaruye uyu munsi nuko ko hazamara nk'imyaka myinshi cyane ntacyo bahasarura ariko icyo nashaka kuvuga igihugu cyashegeshwe na corona noneho ibintu byose ambise abantu igihugu bagishyira mu kato abantu baguma mu rugo cyangwa baguma mu karere ubukungu burazamba ku buryo bufatika yego leta yatunguye abantu itanga imibare yerekana ko ahubwo ubukungu hari ikintu hari ukuntu ngo bwanateye imbere ku ijanishire n'iri kandi igihugu baragifunze bafungira abantu mu ngo zabo abandi baguma mu karere ukibaza dutese uko kwiyongera byaturutse hehe ariko noneho iyo misoro cyane cyane iyo misoro kuko iyo urebye nyine ibyo bavuga kuva corona yatangira bavuga ko bagiye basarura nyine babona imisoro yo gushyira mu bikorwa iyo ngengo y'imari babona imisoro igenda buri gihe yongera ngo bakagenda barenzaho intego bakarenza intego mu misoro kandi abantu batagikora icyo ni ikibazo none n'imipaka ifunze kuba bavuga ngo hazaturuka amafaranga menshi imbere mu gihugu babara mwene ibyo kandi bazi ko hari ibigo byinshi hari amahoteli yafunze hari n'ibigo byabaye bifunze kubera izo ngorane hari abantu babaye bahagaze pe kubera ko leta politiki yayo ya covid uko iyishyira mu bikorwa bibuza uburyo abantu bikorera ku giti cyabo usanga igihe bakora n'igitoya abakozi ntibakora bose ikindi noneho hakabona cya kindi cyo kuvuga ngo guma mu rugo ni ukuvuga ko ibintu byose biba bifunze nagira ngo aho ngaho tuhavuge turebe buriya birasi si nk'ukurota bakanuye n'ukurota bakanuye ni ukubeshya bazi neza ko nta wuri ubanyomoze ni nayo mpamvu bafunze bariya ba Christopher kuko Christopher yari umuntu ubizi cyane ibi ngibi rwose ukabona abikora ku buryo bunyuze akanavuga cyane cyane kuri ya myenda bafata bakavuga ngo imyenda ngo ngo ntiremeye cyane atoya ati iraremereye kandi aho ijya ntihagaragara neza ibikorwa kuko ibi byose iyo myenda iyo misoro iyo myenda izo mfashanyo byose biba bigomba kujya muri ibyo bikorwa bisanzwe nyine
byo kuhemba abakozi n'iki cyose ariko bikajya no bikorwa by'iterambere byose hamwe bigatuma ubukungu bwiyongera bimwe bavuga ko ubukungu biriyongera muvuduko uyu n'uyu byose bigamije kugira ngo n'umuturage azamuke mu iterambere rye agire na bya bindi bita nyine amafaranga babarira ku muturage GDP cyangwa umusaruro mbumbe ku muturage umusaruro mbumbe w'igihugu uzamuke noneho bityo n'umuturage nawe uwe uzamuke ibyo byose ni iyo gahunda ya leta yaba iyo gihe gitoya nyine y'umwaka umwe ari yo ngengo y'imari yaba igihe giciriritse arizo ziya za gahunda mbatura gutukungu za twavuze mu kanya za DPRS ya mbere n'iya kabiri cyangwa se iri ya leta NST1 nizo ngizo ni turimo izo gahunda zose ziba zigomba kugira ku gukorera ubukungu bw'igihugu no guteza imbere umuturage ubukungu bwe bwite nibyo bibakorwa bita umusaruro mbumbe w'igihugu yari mu gihugu byose noneho bakabishyira ku bakabigabanya n'umubare w'abaturage bikaba umusaruro mbumbe kuri umuturage GDP per capita cyangwa se produit intérieur brut par habitant cyangwa par tête per capita iyo ndumva wenda gake tugenda tugana kukumvisha ukuntu izo za gahunda za leta zinagira ku muturage sinzi niba mbisobanuye neza wakongera ukambaza niba wumva hari icyo navuze neza oya birasobanutse yenda twahita dukomereza hariya ku mafaranga leta ivuga ko azava nyine hari inguzanyo z'amahanga hakaba n'inkunga z'amahanga birumvikana ko biriya nyine muri iyi mibare yo bayikora no kugira ngo nayo mahanga kuko biriya bigega by'imari by'isi cyangwa na banki nkuru y'isi biriya byose bifite amabwiriza biba byatanze bivuga biti kugira ngo igihugu gishobore guhabwa inkunga inguzanyo kigomba kuba ubwacyo gishobora kugaragaza ko kizinjiza ibingana gutya mu ntego y'imari yayo mu ngengo y'imari y'umwa y'icyo gihe mbese gisabirwa inguzanyo cyangwa imyenda bityo rero birumvikana ko hari bagomba gutekinika cyane kugira ngo bagaragaze ko biriya bizagerwaho ariko nanone nubwo bagize imibare ukuntu bayikora yenda twaza kwiganiraho urabona ko bigaragara ko 33% bateganya ko bizava mu mahanga kandi bakabiteganya mu gihe umubano w'u Rwanda n'amahanga ugenda uhumana wangirika kubera politiki mbi iri mu gihugu hari iryo totezwa ry'abatavuga rumwe na leta nk'uko twabivuze hari uguhiga no kwica abatavuga rumwe na leta mu mahanga hari ugufata abanyamakuru bose uvuze ibitagenda gafungwa n'umutekano mu by'ukuri n'ikibazo cy'umutekano nk'uko abaturage bagenda babisobanura ndibuka ejo nahoze numva hari abantu bari bagarutse ku biganiro bijyanye n'ukuntu abasirikare bagiye mu mujyi muri karitsiye imwe bagafata n'abagore ku ngufu bakanabakubita noneho bajya mu rukiko ngo baza kuvuga yuko ngo nta bimenyetso bigaragara bihari mu gihe abantu bakorewe ibyamfura mbi batangaga ubuhamya bigatambutswa mu kinyamakuru cy'umwe muri abo banyamakuru bafunze noneho mu gihe nyine ubona mu Rwanda ibyo bintu biriho bigenda bigaragara kubera ko abaturage barabivuga ni ukuvuga ko umuturage mu by'ukuri umutekano umuturage ahabwa na leta nawo ubwawo ugenda uhungabana hamwe na hamwe bitewe nyine n'iyo politiki mbi yo mu gihugu nagira ngo wenda tugaruka aha ngaha 33% na kimuhana kamwe kazi imvura ihise nagira ngo ugire icyo ubivugaho Bwana Joseph Ngarambe mu by'ukuri ariya ntiwayabifata nk'ukuri ntabwo wabifata nk'ukuri ni imibare nyine berekana gutya hari n'ibintu bakora binasekeje mu by'ukuri nk'aya bavuga ngo urabona ko ngo ufashe ngo ariya mafaranga azava imbere ya 67% nayo nta kuri kurimo tuzagenda tubigarukaho 67% ariko ikintu kisekeje ni ukuntu bayafata bakateranyaho na 17% ziyanguzanyo zo mahanga bikaba 84% bakavuga ngo iyi ngo ni indise yo kwigira nta kuntu kwigira bijyamo inguzanyo z'amahanga na gato ubundi kwigira nyako ni amafaranga ariya y'imbere mu gihugu
y'itandatu na karindwi. None handi asigaye itatu na gatatu ku ijana ni icyuho. Icyo cyuho rero cyangwa se bakite kinyuranye bashatse gukoresha amagambo yoroshye. Icyo cyuho cy'ingengo y'imari. Kizibwa n'ingu yari igihugu gikize mu by'ukuri ntunatekereza ibindi kizibwa n'inguzanyo ku isoko mpuzamahanga yari y'imyenda. Igihugu gikize kizita kivuga tuti niba hari deficit imeze gutya niba hari icyo kinyuranyo cyangwa icyo cyuho no kujya ku isoko tugafata nyine mu mwenda bagafata umwenda biba bizwe ariko igihugu nyine gikenye nk'u Rwanda habamo n'inkunga bikigafashwa inguzanyo rero y'abamahanga ntabwo bavuga ngo ni ikintu cyo kugira inguzanyo imbere mu gihugu wenda bavuga ute okay igihugu kiranakize kikagira n'abaturage n'ibigo bishobora kuguriza leta icyo gihe wavuga nyine ko kuko wigira ariko ntiwafata ari amafaranga uvuga ngo azava imbere mu gihugu ngo uyashyiremo n'inguzanyo z'amahanga ngo uvuge ngo byose hamwe mwirekana ko ngo wageze ku ntego yo kwigira kwihaza nyine no kwihesha agaciro ibuka zasiruga zagiye ziba mu myaka yashize turaza na ko bigarukaho gatoya kuko muri 2015 igihe Christine Lagarde directrice nyine wayoboraga icyo gihe kiya kigo mpuzamahanga Fomule International cyangwa yageze mu Rwanda agakora discours ikomeye cyane akabogeza nyine akababwira ibyo akunda kumva ariko yajya kugera ku musozo akabwira ati koko ariko kugira ngo izi gahunda zose mwihaye ukwa kwigira mu kugereho mugomba gushakisha uburyo bw'imbere y'igihugu bwo kugira ngo nyine mwigire no kuvuga imisoro yanyu iracyari hasi hari igipimo bakoresha icyo gipimo turaza kubigeraho icyo gipimo bakoresha bafata mu by'ukuri iyo misoro binjiza nk'iriya twavuze nyine twavuze binjije muri uno mwaka ni miliyari igihumbi na magana atandatu nandi ukayagereranya n'umusarumbo mbumbo w'igihugu icyo gihe ubona ijanisha iyo rasiyo nyine iryo janisha rikwereka niba igihugu koko gifite kwa kwigira ntabwo kwigira bitangwa n'uriya mubare batanga hariya wahimba kwigira nyako ni ukubasha kubona imisoro n'amahoro bihagije bituma nyine bigaragara ko igihugu cyateye imbere kandi rero imisoro n'amahoro byo mu gihugu buryo ugira naho ukura iyo si iyo guhotora umuturage ngo nyine ibigo ubyice byose n'umuturage murambike ugomba nyine gusora ku buryo umuturage utamwica ku buryo ibigo utabyica dukurikije imitekerereze yihishe inyuma ya kiriya cyo kuvuga kiriya kigero ririya janisha ngo ryo kwigira 84 ku ijana nuko yuko nka buriya amafaranga bayabuze yenda bakagira inguzanyo z'amahanga zihwanye tuvuge na 50% ku ijana bavuga ngo bageze kuri 50% bigira ndavuga nkurikije imitekerereze mbona nkurikije iyo mitekerereze noneho mu kuguza bakabyita kwigira ko bahagaze bwuma ko nyine birumvikana ko aho wibaza ukuntu mu nteko ishinga amategeko ukuntu ibintu nk'ibi bitambuka ntibagire icyo bibaza bakabyihore bikagenda ariko nyene niza ibyo bita za boîte aux lettres cyangwa za caisse de résonance ziya nteko z'amategeko ntabwo ari nteko z'amategeko nyine nkuko zagombye kubaho aho nyine baba bahagariye abaturage bakanavuga bati ministre twereka ibintu bibindi turabona nta kuri kurimo oya ni bandi yo bwana mu byukuri birumvikana ko kubijyana mu nteko mu byukuri ni umuhango kugira ngo nyine bibi itegeko noneho banarishingireho basaba amahanga zaba inkunga n'inguzanyo babone nyine icyo bashingiraho ariko umuhango wumvikanye wakozwe tuzagenda tubisobanura nagira ngo mbere yo kuva kuri itaburo nyine ubundi icyo umuntu yanavuga mu by'ukuri ariya mafaranga bavuga ngo aza iriya misoro bavuga ngo izabo wabajije utese ni gute imisoro itahwemye kwiyongera amafaranga avana mu misoro atahwemye kwiyongera mu gihe habaye ibintu bikomeye cyane bihagarika ubukungu byagombye gutuma bugwa ndetse n'iyo misoro nyine birumvikana ikagwa
harimo covid 19 nazaguma mu rugo zayikurikiye n'ibindi bintu rwose bya byatumye habamo paralizi ikomeye cyane ku bukungu no ku buryo bwose umukungu bw'umuturage ubukungu bw'igihugu ibigo bigafunga abafura gafunga ibintu byose bigafunga hakabaho urugomo ubutegetsi bubi bwatumye hafunga imipaka yo muri Uganda Uganda twari isoko rya mbere rya Uganda twakoraga natwe ibintu byinshi cyane mu Rwanda iryo soko rije imaze imyaka ibiri ifunze imipaka ifunze uburundi nuko ibyo byose rero ni ibintu ubundi bigusha ubukungu n'umupaka wa Congo bagiye bawufunga kenshi yego bagiye bawufunga kenshi yego n'umupaka wa Congo bagiye bawufunga kenshi bivuye mu rwego rwa politike n'ibyo bya covid nta kuntu rero wavuga ngo ibyo byose byarafunzwe noneho ngo wagiye usaro amafaranga yiyongera buri gihe buri mwaka w'ingengo y'imari amafaranga wasaro yakiyongera mu yandi magambo ari amafaranga ngo bikomoka imbere mu gihugu ni kifuzo ni ko kurota nyine kurota uhaga bimwe byita kongo kurota uhagaze ari imibare mugaragara hariya ndabona bateganya ko ngo hari miliyari 342 yego ziyongereye ku ngengo y'imari yo mbese yaherukaga ni ziteganywa kwiyongera kandi mu byukuri igihugu cyashegeshwe na covid kitura hasi mu byukuri mu rwego rw'ubukungu ndavuga abaturage ibyo bakoraga byatangaga niyo misoro myinshi byatangaga ibinibi byaracumbagiye kubera icyo cyorezo kandi ibyo ni ibintu byagaragaye cyane no mu bindi bihugu bikize n'ahandi hose byarahabaye cyane cyane noneho ugiye mu gihugu nk'u Rwanda cyagiraga gitya kigakaza zira za politiki zaguma mu rugo n'ibindi byose bagafunga neza ariko urabona ko imibare ikorwa barongeraho miliyari 342 ku ngengo y'imari iriho ubu ngubu noneho kumva ko ikirije inyuma nuko leta iteganya gukomeza gukamura abaturage gukamura abasore ibageze habi ni ukuvuga nyine ko leta mu byukuri kugira ngo igere kuri biriya irateganya gukamura ni nka kwa kundi abantu benga ibitoki bagakamuye ahubwo imaze imyaka bagakamura nta no gukamura igifite ndaza kubikwereka mu kanya muri ya rasiyo nkubwira nyine navuze mu kanya ufata amafaranga ngo ava mu misoro n'amahoro ukayashyira kuri ukayagereranya n'umusaruro mbumbe w'igihugu GDP produit intérieur brut birakwereka yuko nta gukamura hagihari ibi bavuga byo kubi ava imbere mu gihugu azakomeza kuzamuka kuko amenshi aba ari imisoro n'amahoro nta gukamura hagihari bimaze n'igihe kinini ndaza kubikwereka kuva muri 2015 uriya bazahashaka none se ntubona nkabira byo ku muhanda ukuntu abaturage bavugije induru bati ko hano hari umuvuduko wa 40 wa kilometero 40 ku isaha byahindutse bite kuki kamera ivuga ibitandukanye n'ibyo dusoma mu modoka zacu urabona nka kira ni ikintu bakubisa aho ngaho ako kanya kandi ntibabuze za miliyoni zinyinjije ariko se 6.0 wabonye ko abaturage batangiye kubakubita bizageza byanyu burya ni bica amarenga barakamura bagakamura abaturage bagezeho ngo bamara gushira ntumenye aho bakuye imbaraga rimwe n'imwe bakabavudukana ngira ngo barayibonye babakubita yenda dukeneye kuzakora ikiganiro dusesengura umunyarwanda uko ateye kubera ko iyo urebye ibintu bikorerwa umunyarwanda kandi ahandi byari kuba byarahiritse leta rwose bakihangana bakabireka bakubika umutwe bagakomeza bagashira ni byiza ko tuzasesengura tukareba umunyarwanda ateye ate kuko mu by'ukuri bamugejeje hahandi ku rukuta hahandi nta bwinyagamburira sigaranye ariko birarenze aracyubica amaso bivuze rwose birarenze wenda kanyuma navuga mbere yo kugira ngo tuve kuri itaburo nyine baberekanye yo kubeshya iriya imibare ntayirimo nta kuri kurimo yewe yo ngiraranije yo nkoresheje imibare yanjye hariya bavuga hafi 60% ko ngo arava imbere mu gihugu ubu noneho bashyizeho 67% 33% akava hanze ngo akaba ari yava hanze
hambere hangana naragiranya nkava ko 60% ava hanze 40% akava imbere mu gihugu mu byukuri nka ibyo byaba biteye ubwoba imibare iteye gutyo ni ku bintu bimeze kandi umuntu yabisobanura gute mu ncamake ndavuga mu ncamake ukuntu umuntu abisobanura uheraho nk'ibyo uheraho mu ncamake ndatwazaganiraho ubutaha ibyo uheraho bituma uvuga uti ibiva hanze ahubwo nibyo biri muri za 60%. Yego nibyo biri muri za 60%. Yego. Okay. Nk'iyabavuze ngo bazakoresha iriya ngengo y'imari tuvuge miliyari 3 na miliyari 300 na 87. Mu byukuri wavuze uti se tsukurota ni ukurota iyo urebye imitere y'ubukungu bw'igihugu ibyo byose twavuze imipaka ifunze ukareba abaturage bashize mu yandi magambo hari ukuvuga ngo budget turateganya kuzakoresha yangaya ariko hari no kibita execution mu yandi magambo wagombye kugira nka kugira ngo wemereye imibare wagombye kwerekana neza yuko iyo urateganyije mu mwaka wabanjije uyu nguyu no kuvuga 2022-2021 ko amafaranga wari warateganyije wayabonye ukanayakoresha aho yarateganijwe aha rero niho mu bihugu nka biriya by'u Rwanda nyine bimeze nka za Korea zo mu majyaruguru bijya kumera gutyo binazigorera bikagora kuko baravuga ngo tuzakoresha amafaranga aya ngaya nyine ubona ngo miliyari 3,487 ariko se niki kikubwira ko batazakoresha icya kabiri cyayo gusa kuko ariyo bazabasha kubona aha niho ubibonera yuko bavuga bati twateganyije ibingibi wajya kureba ugasanga umushinga umaze imyaka n'imyaka waradindiye kuko baba batarabashije kugira icyo bakora bati tuzakora umuhanda uyu n'uyu barwemeza mirimo bakabambura ugasanga rwemeza mirimo abaturage baravuga bati yaratwambuye nabo kuko nawe abafite abaturage bakabambura noneho nyine rwiyemeza mirimo yanga kwishyura abaturage kuko nabo batishyuwe noneho ugasanga bigiye mu ngengo y'imari y'igihe kizakurikiraho kandi noneho mu kwerekana ingengo y'imari nshya ibyo bintu ntibibarwe ngo bigaragazwe neza neza ntibigaragaza neza igihugu ugenda uzamuka cyane utumbagira nk'icyo uvuze numvise gikomeye aho uvuga uti ingengo y'imari kwerekana biriya bibare bimeze kuriya nyine bihambaye nta kimenyetso cy'uko bizakorwa kuriya yenda bazakora nk'icya kabiri cyabyo noneho ariko yandi yo mu mahanga ya mibare bateganya bayiruka inyuma mpaka bayibonye yo bayiruka inyuma ahubwo niyo batabara niyatuma babaho abari yabatabara noneho ayo mu gihugu imbere abe yaraguye bijye nko kuri za biriya bateganya binjije nka 30% 40% none usange aturutse mu mahanga mu byukuri niyo bazahuye ni nayo agize umubare munini wa w'ingengo y'imari mbese yakoreshejwe ikindi wenda tuzanaganiraho aya ni amafaranga ya leta ariko ibikorwa byose bitunze abanyarwanda niziya zawonije Rwanda rutunzwe na zawonije hari ahantu uzagushakira mpakwereke aho babajije nyine umuntu wari umutegetsi muri Rwanda Revenue Authority wari ushinzwe ingengo y'imari cyangwa se wari muri finance noneho baramubwiye batese ko tubona amafaranga mutayatugeze aho ngaha hari muri za nzego zo muri zibanze muri za uturere n'ibindi batari ko mujye mwiyambaza ziriya za ONG zituruje amafaranga aho uranyumva neza ati buriya amafaranga zikoresha hano mu gihugu zirutaya yacu kuri adukubye inshuro 10 akantu gato cyane nka ONG kugira ngo nyine ubwo ni ONG NGO non governmental organization ni nagira ngo dusobanure nk'umuntu watwumva adahise yumva icyo ari cyo kwari imiryango ida bavuga ko idaharanira inyungu itegamiye kuri leta kenshi ari imiryango y'abanyamahanga yego cyangwa ihabwa inkunga n'amahanga uwo mutegetsi rero rwose nzabigushakira hari ahantu bifite ubu sinabifite hano hafi havuga ati bariya badukubye inshuro 10 mujye ariko mugenda mu bari bo mubaza
mubabwire nyine babakorere ya mihanda bakore nibya byose twegwe muri muri ingengo y'imari yacu nta mafaranga twifitiye muri leta urabona rero yuko bakora ibintu banateganye uko mu byukuri bimwe na bimwe bizakorwa nizo niyo miryango mpuzamahanga mu yandi magambo bafata ibintu bakavuga ati dore rwose tufite kwigira ariko bateze mu byukuri ko bizakorwa niyo miryango amafaranga nkayo ngayo ukasanga nyine kuko ntajya mu ngengo y'imari y'ungana ni ibintu nyine bare amafaranga ajya mu ngengo y'imari nayo hari igihe leta ziyatanga yo bita ededire ntuza nzabisobanura mu mahanga hari inkunga batanga zinyura muri budget ya leta izo nkunga ni nazo hari ubona babara ariko hari izindi nkunga zinyura muri zo zayonije ntabwo rero ngayo leta zikora umurimo wa leta ariko leta ntabwo biba bigaragara muri numbonera hamwe ibyo rero nibyo bitunze igihugu mu byukuri kuvuga rero ngo turigira ni ikinyoma cyambaye ubusa ni ikinyoma cyambaye ubusa kuko nahoze mbaza abantu banyuranye mbese abanashoboye kubaza mu Rwanda numva baba arimo barimo baba ndetse no mu basirikare baba no mu bandi bakozi ba leta abantu bakubwira ko ibirarane by'imishahara ari byinshi yego ari byinshi ku buryo rero wa mugana ibiri ya leta ibiteganya amafaranga iba yarateganya ko azaturuka imbere irayabura yamara kuyabura ikambura abaturage hari bira twavuze kwambura ba rwiyemeza mirimo hari no kwambura abakozi bayo no kwambura mbese mbese leta ikambura abantu irambura kandi yajya no kugena ingengo y'imari ntibinagaragare ko yagennye no kugira ngo cyacyuho cyangwa se babandi yambuye igire ibyiba ibishyura nagira ngo hari benshi uzasanga hari abaturage bavuga bati tumaze imyaka 10 rwiyemeza wese wabonye ko bakunze kuvuga ngo rwiyemeza yambuye abaturage ariko ntibavuge n'izina rye umuntu wambuye abaturage wone ntabwo bavuga izina rye ahubwo barwiyemeza mirimo icyo nagiye numva hari ukuntu leta ibima n'amafaranga yagombaga gutanga noneho barwiyemeza mirimo bagasurura bamara gusurura n'utuntu tunutu bari bafite bakaduteza cyamunara bakaduteza cyamunara noneho ugasanga noneho umuntu agasigara araho gusa yirukava kuri leta yishyuza kandi ibyo yakoraga barabigize barabisenye byararangiye ubu rero umuntu yavuga ko ari na za kategori za rwiyemeza mirimo wenda bigengaga ubu hasigaye bangahe mu yandi magambo mu by'ukuri hasigaye biriya bigo bya FPR yego nibyo bikora byose ubu ngubu kandi icyo nacyo turakizi yenda tuzakivuga ikindi gihe ko ibigo bya FPR byagiye biguriza leta kubera ko mu by'ukuri birusha amafaranga nyine ibintu byinshi byo muri leta binyura muri FPR igende n'usura kuri buri cyose bityo ugasanga ibyo bigo bifite amafaranga menshi cyane birumvikana nabyo ubwabyo kuko burya nabyo birahomba nabyo bitunzwe n'iyi bije mu by'ukuri bitunzwe n'iyi bije bitunzwe n'ingengo y'imari ibyo bigo birahomba ariko byo urumva kuko biba byikoreramo ntabwo biba bitagize byikoreramo nibyo ubundi uzasanga bibayeho ahubwo tuzagera muri bimwe bita ngo abantu bikorera secteur privé kuko niyo yagombye kuba nyine moteri y'iterambere ni nako babisabwa n'abiya bigo mpuzamahanga biya bya Fomite Internationale na za Banque Mondiale uzabona ko ibyo yego wari wavuze yuko ngo ushobora gushyiramo nka discours ya Christine Lagarde ya yuriya muyobozi w'umuyobozi w'ikigega mpuzamahanga igihe yasuraga u Rwanda muri 2015 ndibaza hari amagambo yari yavuze hari inama yari yatanze noneho yenda nituza kubona umwanya ngo turahita dukomereza kureba niba mu by'ukuri imibare batubwira nyine twanabivuzeho kubira imibare itari yo kwizerwa ikindi ni ukureba niba noneho ingengo y'imari mu by'ukuri ese biragaragara ibivugwa kugira ngo none ibyo bita transparency budgetaire kureba niba mu by'ukuri ibyo bavuga kuri iyo ngengo y'imari niba byubahirizwa bingana iki cyangwa se bigaragara bingana iki ku muntu wavuga ati nkeneye kureba biriya bintu uko biriho bikora hanyuma tukaza no kureba u Rwanda ruhagaze rute
yenda tukaza gusoreza aho ngaho iki kiganiro tukazakomeza ubutaha. Nibyo, reka tu reka tuze tu turebe uko Rwanda ruhagaze ibyo bya transparency budgetaire, sinzi ko turi bubashe kubigeraho. Reka mbanze nshyireho Christine Lagarde uyu nguyu, umve nyine yari yaje, nibutse ko hari kuri reka gato hari mu kwezi kwa mbere, itariki sinye mu kwezi kwa mbere 2015, itariki wabuyifite hafi 6 bere itariki yaziyeho idiskuri nduba ya 17 z'ukwa mbere. Sinibuka niba ari 29 z'ukwa mbere 2015, ariko ikinyenze nuko ari mu kwa mbere 2015. Nakongera nkareba ku itariki nyibona ndaza kuyibutsa. Yego. Noneho rero ubwo Christine Lagarde yaraje nyine aha yarariho abwira inteko ishinga amategeko imitwe yombi y'abadepute n'abasenateri abadiplomate n'abandi bantu bumva n'umuntu ukomeye cyane ku isi wari waje, ni nabwo bwa mbere umuntu utegeka Fomite International aje mu Rwanda. Araza nyine abanza arababwira ukuntu nyine u Rwanda ari rwose ari intangarugero, ko rufite uburyo ruguruko za gahunda bicyo bitaza home grown solutions, mu byukuri ibintu bazi guhanga n'ibintu bijyanye nyine n'umuco wabo n'amateka yabo. Arabogeza sinzi aho ntiyavuze ikuntu wenda ubujura bwabo sinzi niba bujyanye n'imico, ibyo byose arabyihorera birenzaho gukandamiza abaturage. Noneho ibyo byose ntacyo yavuze, arabogeza ati rwose ati muri ibintu byanyu n'inclusive umudamu ntabwo yasigaye inyuma. Avuga byinshi cyane ariko ajya kurangiza arabwira ati rero ati kugira ngo muri gahunda zanyu mufite muzabashe kugera ku ntego zanyu zo kwihaza hari ibintu musabwa, hari kuko muracyari inyuma cyane. How about the future, though? How can those major achievements be translated for even a brighter future? Well, it brings me to my last topic, the key policies to accomplish Rwanda's vision for the future. And to achieve that goal of the middle-income country that has been set, the growth model of Rwanda needs to evolve over time. Not to say that it will drop inclusiveness, no. Not to say that it will drop resilience, no. But think of this evolution as the Ikinimba dance, celebrating youth and its commitment to a brighter future. So what are the key dimensions of that future growth model? Well, from our perspective, it is based on three pillars. One, mobilizing domestic resources to reduce dependency on aid. Two, encouraging private sector development to reduce reliance on the public sector. And three, harnessing the potential of regional integration to support export diversification and overcome geographic constraints. The reform priorities articulated in the government's 2020 vision are appropriately aligned with this evolution. But let me highlight what I see as key policies along the three dimensions and how the fund can help as a partner. First dimension, fostering self-reliance. Mobilizing domestic revenues will be key in order to strengthen the financial independence of Rwanda and make sure that it is less dependent on external aid. With 16%, 1/6 of GDP, the tax collection effort is still low compared with peers in Africa and well below the 25% target set by the East African Community. The IMF has been heavily engaged with Rwanda in providing technical assistance and capacity building in revenue administration and collection.
We will continue this support to broaden the tax base and strengthen administration so that Rwanda can bridge this gap. And I know that under the leadership of the Minister of Finance, the digitalization of that part of the policymakers' efforts is also going to go a long way in that direction. Second one, promoting the private sector. An efficient business climate is essential in fostering private sector job creation and structural transformation. And Rwanda has made important strides over the years. Icyo cyane cyane nashatse kumvikanisha ati kugira ngo rwose ejo hazaza ibibazo muhanga nabyo byejo hazaza mubashe kuzabitsinda. Aho turi mu kwa mbere, reka nshake itariki neza, turi mu kwa mbere. Ni tariki 29 z'ukwezi kwa mbere 2015. Oya nduva atari izo ngizo, reka nze nzishake. Nibwo yari mu Rwanda, nibwo yakoze iriya discours, nahoze mbireba nabibonye. Uvuze itariki ya kangahe? 29 z'ukwa mbere 2015. Nahoze ndeba na press release statement by IMF managing director. Hari kuri 27 nubwo yakoze press release inyuma ni 27 z'ukwa mbere ndabibonye. Okay. 27 z'ukwa mbere 2015. Urumva icyo gihe nibutse yuko twari dushigaje imyaka 5 ngo tuzarangize ya vision ya 2020 watangiye kuvuga ati kuva kera bavuga ko nta kizageraho. None byarabaye nukuri ndaza no aha rero havuga ati nkuko bavuga ati hasigaye imyaka 5 gusa ngo za ntego mwatubwiye zituma tubafasha mugomba kuzigeraho, ariko nimushobora kuzigeraho hadakozwe ibingire. Muri ibyo bigomba gukorwa ni mobilisation de ressources internes. Donc nous kuvuga ko bagomba gukora uko bashoboye kose bagakongera umusaruro uturuka imbere mu gihugu. Uturuka imbere mu gihugu ni umusaruro w'imisoro. Eh. Ya mafaranga nyine tuvuga y'imisoro. Nuvuga ko amafaranga kugira ngo nyine kugira ngo mu dependance kuri igabanuke nkuko mubyifuza. Nuvuga ko mugomba kandi duhora tubibafashamo. Ni mu yandi magambo twebwe nk'ikigega mpuzamahanga Fomite International twabahaye amafaranga menshi cyane abafasha kubigeraho. Nicyo babwiye. Kandi ntimurabigeraho. Numvise no mu mibare avuga yuko ngo 16% bari kuri za 16% bari hasi y'ibihugu byo muri bari hasi y'intego y'ibihugu bya Afurika y'Uburasirazuba kubera 25% bakanerekana ko no muri Afurika intego bari hasi kuri za 17%, bityo u Rwanda rukaba rukiri hasi cyane. Avuga ati rwose ati muri hasi cyane ya 20 intego ya 25 yo muri ya community murimo ya y'Uburasirazuba mukaba hasi no mu bindi bihugu rwose byo muri Afurika. Hariya rero buri yarabacyuye nabi cyane avuga ati nko kuvuga ati nabogeje namwe muri yogeza, ariko ukuri kw'imibare nuko. Aha rero wakwibaza uti muri uno mwaka tugeze mu 2021 byifashe gute? Ya 16% yego u Rwanda bigeze he nyine rwerekana ko rwigize bidafite aho bihuriye na bya bindi bafindafinze nyine biyo bya 44 yibeshye. Ukuri n'iriya ratio ndiya janisha kureba amafaranga ava imbere mu gihugu ava mu misoro n'amahoro ukayagereranya n'umusaruro mbumbe w'igihugu byagombye gutanga byibuze 25% ukurikije intego ya East African Community. Ikigaragara amahoro mu Rwanda yaraguye cyane kubera ko amahoro anaturuka ku bintu bibi mu mahanga byinjira mu gihugu ariyo yo kuri za gasutamo n'ahandi. Kandi urabona umuhora munini cyane u Rwanda rwanyuzagamo ibintu byinjira mu gihugu n'umuhora muri
wo mu majyaruguru muri no wo mu majyaruguru wo muhorero barafunze barafunze ubu ngubu nabo barabyemerera ibirenze 80% binyura mu muhora wo muri centre centre wabyita guke corridor central yego nuko muhora hagati muhora hagati uri uturuka za Dar es Salaam cyambu cya Dar es Salaam kandi icyumvikana nuko rwose nahoze mvugana n'abantu bakurikira bavuga yuko mu Rwanda ibintu byinjira ugiranye n'ibyinjiraga mbere ko bafunga uriya muhora wa ruguru byahungabanyeho nibura nka 40% ibyinjira henda nyuma biciro bizamuka ibiciro birazamuka nyine hinjira ibintu bike cyane ugiranye n'ibyagombaga kwinjira noneho ya mahoro nyine ntanaboneke ntanaboneke n'abaturage bagahendwa bagakena kurushaho bagakena kurushaho ibyo nabyo tuzabigarukaho kuko mu bikenesha abaturage byo birimo kuko ntabwo ushaka kuvuga ngo ibyakomokaga kuko Uganda ari ifatiye rumwe cyane Rwanda narwo yego rwari rwagwa ku Rwanda ifite za alternative nyinshi cyane n'igihugu gikiza ugeranyije n'u Rwanda kinafite na potentiel iri hutiye u Rwanda cyane kinafite n'ibindi bihugu baturanye bashaka gucuruza nabyo nabyo hakuriya wabonye batangiye kuvuga bati mbese ko ibyo twanyuzaga ha mu Rwanda isoko ryanye n'umurifungi tugiye kujya tujya Burundi tunyuze muri Tanzania tugiye kujya tujya muri Kongo tunyuze hariya muri ya mihanda bari hubaka hariya Kongo ya Majyaruguru igakomeza ikajya no muri Kivu ya Majyepfo kimwe n'ubuzanyu Burundi mu yandi magambo gufungura umupaka w'u Rwanda na Uganda byatumye Uganda n'u Burundi ndetse na Kongo batekereza izindi nzira yego kandi izo nzira baro barazitunganya baturanye n'umunyarugomo n'izimara gutungana ni ukuvuga yuko ni ibintu by'igihe kirekire cyane ni ukuvuga rero ko bizaba ari ibintu by'igihe kirekire cyane noneho umuhanda uyu muhora wavuga muri Uganda ugana mu Rwanda ni umuhora rumaze n'igihe kinini cyane ukora ibiriho byubaka ubu ngubu ni ibintu bigezweho bizaba ari bya kijyambere birumvikana ko iyo diskuri ya Christine Lagarde tuzayigaruka uko irimo ni nkaho yababwiye ati yewe ati uroye ati hagomba gukorwa byinshi cyane birenze ibyo muvuga kabone nubwo nyine hari ibyo gushima yashimye byinshi cyane mu byo kubidafite n'icyo bivuze atari ku byangombwa kwigira no kubasha kuva rero yabivuga muri 2015 ntacyahindutse nubwo abaturage bataka nubwo ibigo bitaka abaturage bagataka bati imisoro yatwishe ariko nkuko nakubwiye kumwe ngo gukamura igikotsi kati ntacyo gukamura kigihari reka nze mbikwereke mu mibare reka nze mbikwereke mu mibare tugana no ku musozo tugana ku musozo tugana ku musozo wareba n'ikindi cy'ingenzi yenda wifuza kuba wakongeraho bivuga tugana ku musozo tugana ku musozo ya rasiyo ya 16 yavuga gati atingerera ati tugiranyije na East African Community nyine iri ati muri hasi cyane muri fite 16% hasi cyane ya 25 hasi cyane y'ibindi bihugu byo muri Afrika ubu bimeze bite rero ufashe reka ndebe ahantu mbifite ufashe ari ya mafaranga y'imisoro binjije muri uriya mwaka ushize ukayagiranya n'umusaruro mbumbe bwafite 16 n'ibice 8 16 n'ibice 8 uranyumva neza bavuye muri 18 yego yarababwiye ati mu byukuri ati rwose ati mugomba kugenda mukegera iriya ntego yo muri East African Community 25 yego ati cyangwa se nabandi bamaze kugira none ubu ngubu nyuma y'iyo myaka ni 6 ko twari mu 2015 ubu bageze mu 2023 tugeze ubu ngubu bari muri 16 n'ibice 8 kwijana mu yandi magambo ntaho bavuye mu yandi magambo rwose ibyo yababwira gati ntabwo mushobe kwigira mu kujya ngo muzigire nyina muzagari ntaho bikada nuko kuba bahe imfashanyo istaff na ko ntuza ya formulaire bahe imfashanyo bakirira bakwigwizaho imyine byiza cyane ariko nta musaruro mu yandi magambo icyo nicyo gipimo cyo kwigira rero 6B nashaka kukubwira ikindi cyo yanababwiraga reka
mu gusoza rwose mu gusoza yaranabwiraga kuko ibyo byose yabigamije kugira ngo abanya umunyarwanda urwanda rukire rukungahare ariko n'umunyarwanda ku giti cye ya GDP wa musaruro we ku mwaka uzamuke reka rero nkubwire uko mu gatabo gafasha umutura rwanda gusobanukirwa ingengo y'imari y'umwaka wa 2014-2015 uriya mwaka nyine yaje si Christine Lagarde uriya mwaka yaje mu kwa mbere nyine reka rero ndebe mu ngengo y'imari y'icyo gihe 2014-2015 mu gatabo nyine gafasha uko ministre w'icyo gihe yari Claver Gatete uko yavugaga reka bisome rwose bisome aragira ati umwaka w'ingengo y'imari 2014-2015 ni umwaka wa kabiri wo gushyira mu bikorwa icyiciro cya kabiri cya gahunda y'imbaturabukungu no kurwanya ubukene amafaranga akaba ateganijwe kuzakoreshwa hibandwa ku bikorwa by'ingenzi kurusha ibindi bikubiye muri iyi gahunda ari nabyo bizadufasha kugera ku iterambere twifuza no kuzamura imibereho y'abaturage tukagera mu mwaka wa 2020 buri munyarwanda ashobora kwinjiza byibuze amadolari ya Amerika 240,000 ku mwaka urumvise neza Sixbert ndakumva neza ko ibyo nibyo nibyo kurota nyine umuntu akabiye kuvuga ngo umunyarwanda ngo buri munyarwanda ko azaba ari kuri icyo kigero cyo kwinjiza amadolari 240,000 ku mwaka ni ikintu gikomeye cyane ubu rero wambaza uti buri mwaka umunyarwanda ubu ngubu arinjiza angahe muri 2020 tugeze muri 2021 mukanya nagiye ku rubuga rwa banki y'isi handitse ko muri 2020 amafaranga umunyarwanda yinjije ari ari amadolari 752,000 uramwikira neza ikinyuranyo ni kinini cyane yego ni ukuvuga ikinyuranyo ni na amadolari 500 yego rwose 500 yego ikinyuranyo kandi nabyo niyo mibare bavuga nayo ubwayo nk'uko tugenda tuzabyerekana mu biganiro biri imbere niyo mibare hejuru iyo nayo ntayinjiza nayo siyo nayo mibare bashingiraho nayo siyo nayo siyo kuko iyo ubirebye iyo uganira n'abantu bo mu Rwanda umunyarwanda mu giturage kandi umunyarwanda abanyarwanda benshi bari mu giturage agenda kena kurusha uko yari ameze buri mwaka agenda asubira inyuma yego agenda yambuye isambu na nta gihinga mu bwisanzure nk'uko yabikoraga mbere mbese agenda kena buri mwaka agenda atindahara yego mu yandi magambo urumva ko ibyo bijije umuturage ntawe bihuriye noneho bazanye ikintu nyine 2020 irangiye nyine ntacyo bagezeho baravuga bati batereka dusunika ikindi kibuye tubabwire ko ari bazakira muri 2050 bakora nyine ya gahunda y'igihe kirekire noneho kirenzeho ya 2050 ubundi rero ukora gahunda nk'ingi y'igihe gitoya nk'iyo mwaka nk'ingi ya bije ubundi ibifite amahirwe yo kujya guhura n'ukuri gushoboka iyo bijyanye ku rugafata gahunda iciriritse y'imyaka 4 imibare irushaho kutaba imibare yakwizerwa igiye muri gahunda y'imyaka 20 gahunda ndende nk'iriya nyine yarangiye imibare nyine ishobora rwose kutagiraho ihuriye n'ukuri nk'uko ubibona hano nk'uko ubibonye nyine kuri ya yandi bari bategereje aha ni amagambo ya minisitiri birumvikana nawe urabona hari lisiti y'ibintu byinshi cyane babwiye bati mu mwaka w'2020 u Rwanda ruzaba rugeze aha n'aha ibi n'ibi zaba byaragezweho umunyarwanda zaba yinjiza ku mwaka nibura amadolari 240,000 nyine biragaragara iyo ubirebye icyo gihe kimaze kurangira usanga bya bintu byose bavuzaga midru ngo bazaba baragezeho uravuga uti babigezeho kuri hejanisha bo rero hari ukuntu bagira gutya bagatekinika batiri 90 n'ibindi kwijana nabwo babeshya nyine kandi umunyarwanda aragenda arushaho gutindahara buri mwaka bisobanura yuko nubwo wahoze uvuga ngo bazakomeza bakamure nakubwiye ni kuva muri 2015 barakamuye bambuye abaturage
cyane birenze urugero barabambuye bakabavana nkariya za kangondo bakabakorera biriya byose wabonye n'ibindi n'ibindi byinshi cyane ariko nta mutaru barenze muri rwa rwego rwo kwigira nkuko birwa babiririmba ikindi cyo umuntu yavuga rwose nabivuga ntashidikanya nako nawe wanabivuze ikigo nawo kijya nyine cyageze cyo sinzi cyagonze urukuta nk'ikamyo rwose ubu ngubu igaramye amapine ari hejuru none ukayivuga ngo niko ibuze zigende kandi amapine ari hejuru nta bintu bishoboka na gatoya bihe bavuga ngo bayungumingo amafaranga ngo bayungo agenda yiyongera ni kinyoma kuvuga ngo umwaka utaha ngo bizayemeze neza ni kinyoma bizayemeze nawe wanabivuze nkuko bimeze ku muturage no kuri leta bimeze mu yandi magambo u Rwanda rwa Kagame nta kindi bucyatunga uretse kugenda nyine basaba wubimye cyangwa banganaga nkubwo bati bafaransa nimuze tujye kuragira totale hariya mujye muduha amafaranga bagakora ubucanshuro cyangwa se bakareba aho bagomba kujya kwiba kandi rero aho bagomba kujya kwiba urabona ko nka Uganda ejo bundi habateye iki Kongo rero twikoranire kandi abanye Kongo bishimiye gukorana na Uganda kurusha gukorana n'abareba batindi bo muri FPR DMA ya Kagame ibi nabyo ejo uretse kujya kwiba bakabana bigwamo bari ibyo kera bakajya biba nyine bagafatirwa akaboko bakiba ariko nibyo bibye ntabwo byatumye bigira nk'uko ubibonye uriya mubare wa 16 yabacyuriye uracyari uwo kandi nyuma yaho imfashanyo zagiye ziza banke mu ndiye yaragiye yishyura formulaire kagenda ibaha baranibye n'ahandi bashobye kwiba ariko kwa kwigira nako bacyari muri 16 baracyari munsi ya 20 ya yantego ya kiriya gihe cyakera nibyo rero nagira ngo nkwereke naho ya bya 1884 nagira ngo inshuti ziduteze amatwi twagerageje kuvuga amagambo yoroheje tuzagenda tubigaruka buhoro buhoro ikindi cyo abo bafunze umunwa ntabwo ukuri kuzareka kujya hagaragara six bell kenyera rero ujye tuganire tuganirize abaturage mu buryo bworoshye twigisha n'abanyarwanda gusesengura ku buryo nyine ubu dutangiye gahoro gahoro kugira ngo nyine abantu babashe kubyumva kandi tuzabikora ku buryo rwose ari abantu bize ari abatabyize bazajya bamenya mu by'ukuri aho igihugu kigana nagira ngo rero rwose ngushimire Six Bell kubona waje kudufatanye kino kiganiro abantu bari baravuze bati rwose kuki mutagikora ibiganiro ku kuko mwabikoraga tukabikunda ku buryo buri wese yaba wize amashuri menshi yaba wize aringaniye cyangwa utaranayize agira icyo akuramo kikagira icyo mukimwungura aha nagira ngo suhuze umuntu duherutse guhurira mu munsi mikuru yari umuntu w'umusore nabonaga afite abana batoya nk'ababiri yaravuze ati ambonye ati uriyangaramba ati wangiriye akamaro rwose arazaranyegera ati wangiriye akamaro ati niga mu Bwongereza ati ibiganiro byawe byagiye bimfasha cyane kwiga amasomo yanjye ubu yari yarangije afite n'ingo nagira ngo musuhuze simuvuze izina hashize nk'ukwezi ambwiye ibyo ngibyo abo dushoboye gufasha mu bumenyi tuzabafasha ariko ni no guhugura umunyarwanda akamenya uburenganzira bwe akamenya nyine ko ubukungu ari we wabugenewe akamenya yuko nyine afite uruhare ejo nyine nta joro ridacya kandi tugomba gukora ku buryo nyine ricya iriya ngoma y'agatsiko izavaho n'ibisambuka ikindi cyo baratsinzwe ibintu byose babeshya rwose barabitsinzwe biya bintu tuzagaruka kuri biriya bari muri kababeshya biriya bintu ngo by'imitungo fine ko si imitungo biya berekana bishashagirana biya bya Kigali Convention Center na mihanda ngihariwe ni iri nizanzovu za nyamweru inzovu za nyamweru biriya ahantu bageze ahangaha kugira ngo babashe gutuma bidasenyuka ni kumwe nyine bazajya bagira ibirarane bakarindwa no guhemba abakozi ya bije ordinaire ya bije isanzwe mu yandi magambo umwenda w'imbere mu gihugu ugombe kuba ari ikirumbo w'imbere mu gihugu bisobanuye yuko ushobora no gukora ingengo y'imari yose idashoboye no kwishyura umwenda w'imbere mu gihugu uhanze wese nakubwira
tuzaganira ku myenda hari ibyo tutagiye dutindaho cyane ariko tuzatinda buta ndongera ngushimire sigwe ikindi dushimire n'abakomeje cyane naho butaha kandi tuzagenda tugaruka vuba tugenda tugaruka ku bintu bimwe na bimwe wenda tutabashe gusobanura neza tugenda buhoro buhoro tugiye gutera imbere mwirirwe rero nshuti mwatwumvaga tuzakomeza rwose tubereke nyine ko igihugu kimeze kandi ko aba bamereye nabi nabo ubukungu bangije bicaye mu byukuri ku kirunga.